ngiye gusesengura ingingo ya 4, ingaruka zo kutaba ku musozi wawe. Hari ingaruka zo gusengera ku musozi utari wawe, hari ingaruka zo kuba ku musozi utari wawe. Ndakubwira ingaruka zo kuba ku musozi utari wawe. Wambaze utese mama tumuku, umusozi wanjye nzawubwirwa n'iki? Kugira ngo umenye umusozi wawe, nicyo wiyumvamo kigurumana muri wowe gitandukanye n'icyo wamwicaranye. Mbere na mbere nicyo wiyumvamo kigurumana muri wowe, kandi uramenye mu bintu by'Imana ntuzakora umurimo wo guhatira, uzakora icyo wumva uyumvamo kandi ushoboye, kuko icyo nicyo uzagororera. Kandi kugira ngo umenye umusozi wawe bwite, ni Imana yaguhamagariye utarabaho, ni umugambi w'Imana ku buzima bwawe, ni umuhamagaro w'Imana n'ibindi ntazi nawe wakongeraho. Mu yandi magambo, ni Imana yakugambiriyeho, kandi icyo Uwiteka Imana nyingabo yakugambiriyeho, cyangwa se icyo Uwiteka Imana gushyizemo, agenda gusunika kugeza ku iherezo ryacyo. Nguko kumenya umusozi ugomba guhagararamo. Ugomba kumenya ikiri mu mutima wawe uhatirwa gukora, hatabayeho kwigana. Muramenye ntimuzigane mu buryo bw'umwuka. Iby'umwuka ntawigana undi. Amen. Iby'umwuka ntawiga guhanura nk'undi, ntawiga kuvuga ubutumwa nk'undi, ntawiga gusenga nk'undi, ntawurara amajoro nk'undi, ntawiriza nk'undi. Ni ibintu biri personnel. Icyo wiyumvamo. Kandi umusozi wawe ni Imana yaguhamagariye gukora, kandi Imana yaguhamagariye gukora byanze bikunze izagusunika kugeza kugishakiye. Ngo umusozi wawe, nguko uzamenya uko umusozi wawe uteye, icyo uhatirwa gukora kiri muri wowe. Apana ibigari no kwigana. Ubwo agiye muri korari nanjye reka ngende, birashoboka ko atari umusozi wa kandi uzahasekerwa. Amen. Tugiye kureba ingaruka zo kudahagarara ku musozi wawe. Nsomera amagambo ari mu Ngoma za 2. Nonese kuko ubu muntu gusinzira aya masaha, nibuze kugira ibyo bitotsi bimeze gutyo, yifataga kawe. Ingoma za 2 ibice 26 ni inkuru z'umwami witwa Uziya. Yes. Ingoma za 2 chapitre 26 yere ku 16. Ingoma za 2. Ucunguza uburyo umwete, mfite akazi kenshi ko gukora kuri iki kidendezi. Ingoma za 2 26. Ndavuga amagambo make, ubwo nyiri kumva arumva uko yemeze ko se nyiri kumva ntaburamo na rimwe atoramo. Umwami Uziya yishyira hejuru, wari umwami Uziya agafatwa n'ibibembe. Afatwa n'ibibembe. Ingaruka zo kudahagarara ku musozi wawe bwite. N'andi magambo ukivanga mu bitakure, hari ingaruka. Yego. Ariko yagize imbaraga. Uziya ariyogeza mu mutima we. Arihimbaza mu mutima, aravuga ngo nabiriya nabyo nabishobora. Reka nkubwire, ushaka kuba utekereza uti ku kidendezi biriya mama tumukunda akora nabishobora. Nkora ije ukuri. Nubwo waba umurongo umwe gusa, umurongo umwe wo kunyura hanga ukazamuka hariya, ushaka kwahagira. Ku musozi wawe, kandi niba ku musozi wawe neza, uzagororerwa icyo ngicyo. Dateza kiguhembera, kuko ntawe uzabazwa ibyo Imana itamuhaye. Of course, gensi sama yagize imbaraga ariyogeza, bituma akora ibyo gukiranirwa, acumura ku Uwiteka. Bituma acumura ku Uwiteka. Muramenye mutazacumura ku Mana, kuko yinjiye mu rusengero rw'Uwiteka.
mu rusengero rw'uwiteka akosereza imibavu ku cyotero cy'imibavu. yasi imibavu kandi kari akazi k'abatambyi. Azariya w'umutambyi yego aherako yinjira amukurikiye, kandi ari kumwe n'abatambyi b'Uwiteka, abagabo b'intwari 80 babuza umwami Uziya, baramubwira bati, abatambyi baramubwira bati nyabuneka nyabuneka yewe waretse ibyo uri gukora ko atari ibyawe koko. yewe Uziya we, ibyo ukora si umurimo wawe, ibyo ukora si umurimo wawe, kosereza Uwiteka imibavu ni iby'abatambyi, ahubwo ni uw'abatambyi bene Aroni yego berejwe kosa imibavu. ni iby'abatambyi berejwe umurimo. Aha hera uhave kuko warengereye, aha hera have warengereye, kandi ntibizaguhesha icyubahiro, kandi ntabwo bizigera biguheza icyubahiro n'umunsi wa rimwe, contraire bizagusuzuguza. yego Uziya ararakara, Uziya ngo abazabirabizwa n'uburakari, kandi yari afite icyotero mu ntoki, yego yenda kosa imibavu. Akirakariye abatambyi, akirakariye abatambyi, ibibembe bisesa mu ruhanga segonda ibibembe bisesa uruhanga rwose. mu yandi magambo mu maso yose hasesa ibibembe. ari imbere y'abatambyi mu nzu y'Uwiteka, yego iruhande rw'icyotero cy'imibavu. icara muzakomeza musome. Uziya ngo yarinze apfa byarembe bikimuriho. ngo guhagarara mu nshingano zitari ze, arabisuzugura arabipinga, aravuga ati biriya nanjye nizeru ngo ayiyogeza yishyira hejuru. baramubwira ati nyabuneka nyabuneka waretse ibyo ko atari akazi kawe. ngo azabiranywe n'uburakari, amaze kuzabiranywe n'uburakari mu gihe kirakariye abatambyi. amen. Miriyamu na Aroni, Miriyamu niwe washeshe ibibembe. natekereje ko ari wowe wazamuye story. Miriyamu niwe washeshe ibibembe, birashoboka ko ari wowe watangije story yo kunegura Mose. ati kariya ariko kishizeho cyakuvuga buri gihe ngo Imana iravuze, niko gasenzi konyine niko gasenga, buriya kigize gute? Aroni aravuga ati ariko uzi ko ari byo koko? kishize imbere ngo Imana iravuze, ngo ikubise gitare, ngo ikubise iki, ngo Imana yantumye ya buriya kigize iki? kandi Mose yaze ko ari kumwe n'abari batatu bariherereye ari babiri. Imana irababwira iti uko bimeze kose nababonye. Rega nibiri ku matelefoni irabibona, kuri WhatsApp datarasoma, kuri chat za Facebook datarasoma, ntacyo adasoma. Message ya minuit mwiherereyemo saa sita z'ijoro muri kohereza data bari gusoma. Amen, haleluya. mujya mwitonda mutazazi ibyo mutazi. hagarara mu mwanya wawe ukora icyo ugomba gukora. ko buri hato abakristo twembi nta masamu dupfa, nta migende dupfa, nta madeni ngufitiye, wanya nawe ntabyo ufitiye. icyo dupfa niki? ikindi amagambo nayo wasenze ugataha, wasenze ukumva ubutumwa bwiza ugataha iwawe, nanjye ngataha iwanjye. ibindi ni biki? muzazi ibyo mutazi. ashimwe cyane data. Uziya akirakariye abatambyi, kurakarira abatambyi, kubarakarira gusa, ako kandi Imana bayakabonye. Miriyamu na Aroni Imana iravuga iti nababonye nubwo Mose atazi amakuru, ariko nge ibyo mwavuze nabibonye, ndabahana. ngo yareshatse ngo baramuseka ngo yashatse umunyetiyopiya kazi, mu yandi magambo ngo umunyamahanga. nta kintu cyacu Imana itazi.
sigaho kuvuga ibyacu byose Imana irabizi. Ariko narumiwe ngo ubwo ngo yashatse umunyamahanga kandi yamushatse Imana ibizi. Of course yamushatse Imana igize gute. Njya nkunda kubwira abantu ngo ariko ubu natari intambwe mu kwezi kwa kabiri, mu kwa gatatu Imana ikandeka ndi mu buyobe, mu kwa karindwi Imana ikandeka ndi mu buyobe, mu kwa cyenda Imana yasinziriye se. Ibuza abahanuzi bakuntumaho muri iki gihugu, niba mama tumukunde nanavangiwe ntabahanuzi igira. Yava n'umuhanuzi w'Uganda yamutunarika ikamwe ngo jya mu Rwanda, genda ahantu bita ku Bademobe kanegera mu rwego meze urunuru, ndaguha igishushanyo hanyuma nyuma yo kugerayo mumbwira ibyo nagutumye. Ngo yari yashatse uwo badashaka, mu yandi magambo ashaka utari mu byifuzo byabo. Babona ashatse uwo bataberanye hari simbizi. Imana irababwira iti ndabahana. Ya Miriyamu na Aroni uko muri babiri, mwebwe niba hari uwo nzavugana nawe, nzavugana nawe mu nzozi, kandi niba hari uwo nzavugana nawe nzavuganira nawe mu iyerekwa, ariko Mose mvugana nawe akanwa ku kandi. Abantu bagira menshi y'ubusa, ntabwo mbizi impamvu bagira menshi y'ubusa. Baba tumukunde sinzasakuza n'umuntu, nzakwihorera gusa nzabiha igihe kizabisobanura. C'est vrai, ntabwo nzasakuza nawe ku kintu Imana yambwiye, nararahiye sinzasakuza n'abadayimoni, kuko iyo umudayimoni yaguhagaze muvuga ibyo ushaka. Njye sinzaterana amagambo n'abazimu n'abazimu, ntabwo bishoboka. Ndakwihorera ibi nkabiha igihe kikazabisobanura, amagambo agashira ivuga. Yesu nashimwe. Sinshaka guterana amagambo n'abadayimoni, kuko umudayimoni yaguhagazemo tayari ntacyo utakora. Umudayimoni yaguhagazemo wahagarara ku giporoso ukanduka. Umudayimoni yaguhagazemo wahagarara ku giporoso ukanduka. Nawe kise naterana amagambo n'abazimu n'abazimukazi, nta mpamvu. Ndabihorera urusaku rukaburusa, umva ye bagasakuza ye bakongera bakiyongeza, kabiha igihe kikazabasobanurira. Nukomeze muri principe yanjye. Yesu nashimwe, Yesu nashimwe cyane. Nta rimwe Imana yigeze ishuka, kandi ndahamya neza ko itazigera ishuka. Imana ni data, najye nkaba umwana, kandi babwiza ukuri njye ntabwo ndi umugaragu, ndi umwana kwa data. Yesu nashimwe. Umugaragu igihe kimwe ndashaka kuzabigisha umwana n'umugaragu, icyo cyigisho ndi kugitegura. Umugaragu ntagira umunani kwa shebuja, ariko umwana afite umunani. Njye sindi umugaragu, ni data nkaba umwana. Mu yandi magambo umugaragu ntamenye ibyo mu nzu, ariko umwana si byose, mu byumba arahazi, mu nguni zose arahazi, ariko umugaragu afite limiti. Njye sindi umugaragu kwa data, ndi umwana. Yesu nashimwe. Haleluya, haleluya. Ijambo ry'Imana rivuga ngo ntabwo nkibita abagaragu, ahubwo murabana mu rugo. Njye sindi umugaragu, kuko n'abantu basenga ngo umuntu akaba yakubwira ngo umugaragu w'Imana, ndaguhakaniye, ndi umwana mu rugo. Kuko hari itandukaniro ry'umwana mu rugo n'umugaragu. Amen. Umugaragu nta mugabane agira kwa shebuja,
iyo umugiriye ubuntu umugirira neza ukareba utwumujugunyira, ariko umwana mu rugo afite umugabane n'ibindi. Ndashaka kuzategura icyo cyigisho cy'umwana n'umugaragu, nzakibagezaho. Amen. Ingaruka zo kudahagarara ku musozi wawe. Icyambere, ingaruka zo kudahagarara ku musozi wawe. Umuntu udahagaze ku musozi we ahabona n'amakimbirane n'abantu. Icyo ni icyambere. Umuntu udahagaze ku musozi we ahora n'intambara. Umuntu udahagaze ku musozi we ahora n'amakimbirane n'abantu. Barankandagiye, baramvuze, ndasohotse, ndagiye, baramvunye, baransuzuguye, bagize. Ariko niba umuntu agusuzuguye, Imana itagusuzuguye, ubabajwe n'iki? Ariko njye narumbiwe rwose. Yesu umurindi yarembye ngo zaca bugufi mbe munsi y'abandi. Yesu nagaruka azashyira hejuru. Ufite ikibazo ki? Umuntu aragusuzuguye, arakuvanamo imyenda wambaye, aragusuzuguye, miliyoni 5 zawe ziri kontara zivanaho. Aragusuzuguye se aratuma utagira ibyawe. Aragusuzuguye aratuma utambara umwenda wawe ngo usohoke. Aragusuzuguye. Umva, umuntu utari ku musozi we ahora n'intonganya, ahora n'amakimbirane mu bantu. Nta jambo bampa, hariya nta jambo bampa. Njya kukubwira amagambo birakomeye cyangwa ijambo rimwe. Niba Imana yaguhamagaye koko ikaguha kuvuga, ntuzabura kuvuga. Naho mama tumukunde naguca amazi, ijuru ryakwerekeza ahandi. Ariko niba izi kubiza kuvamo bizafasha abantu, data ntazabura uruvugiro uvugiramo. Ntabwo banyuraha. Reka nkubwire irindi. Niba hari icyubahiro Imana yakugeneye, byanze bikunze ntizabura kubahishiriza. Reka mbabwize ukuri, wazana ibibazo ahangaha muri cyaki, nagenda kuko akimana yanshizemo turagendana. Na ku wundi musozi nakora. Ikizakubwira umuntu uri gukorera ahantu hatarahe, ahora n'amakimbirane, ahora n'intonganya, nta jambo bampaye, nta cyubahiro bampa, barapfibibara. Umva, ndagutangariza ijambo rivuga ngo niba Imana yagushizemo icyo kuvuga, byanze bikunze izagushakira aho kivugira. Siko bimeze ko izagushakira kugira ngo mama tumukwine nakwima ijambo. Umva, ubu se ndusha Imana imbaraga, izagushakira aho kuvugira. Niba hari icyubahiro yakugeneye, ninjye wagikuraho se? Oya, ninjye wakubuza icyubahiro Imana yakugeneye? Ngiki kisi imbere yayo. Byanze bikunze icyo cyubahiro gifite aho kizasohorera. Ariko tanga amahoro. Amen. Muri uko gutanga amahoro ukomeze uyishize icyo yavuganye nawe. Siko bimeze. Intonganya, impagarara, induru sizo zikemura ibibazo mu mwuka. Tanga amahoro, uhasigaye wishyuze Imana icyo yavuganye nawe. Icyo ni icyambere. Kabiri, ndi kwihuta. Amen. Haleluya. Nguwo umuntu uhagaze ku musozi utari ahora n'amakimbirane mu bantu. Bavuze nta jambo bampa, barasuzugura, nta cyubahiro bampa, barangiye, bakuriye iki? Uri nkunda kuvuga utuntu kisekera. Bakuriye na association mwasho yangaye, undi kuvuga ngo barakuriye. Ni igishoro cyawe bariye cyawe.
uya nicyo mbaza, ni igishoro cyawe washese bariye? kandi niba bakuriye bihorere, Imana yagambiriye kukubahisha no kuguha umugisha, ntibuzabura ahandi guhera. Amen. Yesu nashimwe. nta jambo bampa, niba ugufiteho ijambo ukabuza yivugira koko, iyi Mana muri iyi si no hanze kuri iyi si Imana yabura aho ikwerekeza ngo yivugire? mujye mureka gupfana imfana abantu. umuntu rero uhagaze ku musozi utari we ahorana amakimbirane. icya kabiri, umuntu uhagaze ku musozi utari uwe. ijambo rya kabiri, umuntu uhagaze ku musozi utari uwe. Amen. ni ijambo rivuga ngo umuntu wese uhagaze ku musozi utari uwe, niba ari muri timu cyangwa muri gurupe runaka, aremerera abandi. ni umusaraba kuri bo, aremerera abandi. njye nigeze kuyobora timu muri ubu buryo bwo gusenga, kandi hari umuntu nari narabuze uko mfata. uyu mwanya mukaba muri kuganira neza, ari guseka, iminota 3 ukaba arasiritse, ukavuga ati ese umuntu arakajwe n'iki? mu kanya ko twasekaga uyu muntu arakajwe n'iki? umuntu twari turimo gutera story, mu kanya za mvugo z'abanyarwanda ahindutse umuravumba. umuravumba ni igiti utapfa kuri gato. icyo bita umuravumba, kera mu kinyarwanda bavuga ko ari umuti utsirika inzoka, utinya ikintu kivura amibe. umuravumba ni icyatsi utapfa gukozaho ururimi rwashya. hari igihe umuntu umuravumba ukaba utagira gutyo, wagira gutyo urutoki rugashya, cyangwa se akarufata akarugonyoza. umuntu uhagaze ku musozi utari uwe, byanze bikunze aremerera abandi. mu yandi magambo, ni ikigeragezo mu bantu. nsomera amagambo ari mu gitabo cy'Abikorintho ba mbere 9:16. ni ikigeragezo umuntu uri ku musozi utari uwe. uwakererewe ninde? niwe. wasibye ninde? gatatu niwe. uwahamagara ku matelefoni yabuze niwe. mwaterane saa 3 saa 5, nguwo saa 5. mwahura saa 2, aragororoka saa 6. Yesu we, umva ndabwisha ukuri, reka mbabwire, mumenye imisozi yanyu. umuntu wese utari ku musozi we aremerera abandi. mu yandi magambo, ni ikigeragezo mu bantu. murahura saa 9, aragororoka saa 12. murajya gusura umuntu saa 11. saa 11 top nibwo tuzaba dukandagiye kwa Kamariza. ubwo wenda yarabyaye. araza saa 2 bari kwandurura, bakabura ibyo bamuha, bakabura fanta zashize. urumva atari ikibazo? asanze fanta zashize, ibirayi byashize, hasigaye udushaza tunga n'urwara, salade zashize, inyama nazo hasigaye tugufa, icyayi muri teremusi nta n'itasi isigayemo. ubwo so umuntu baramugira gute? ngaho mbwira nawe uwo muntu uko baramugenza. aremerera abandi. icyambere, aremereye timu yagomba kujyana nabo. kabiri, aremereye famiye. reka mbabwire beneda, mujye mu bantu bari serious, mujye mu ba serious muri society. mureke kuba ibibazo muri society. oya, reka nanjye nishyiremo, tureke kuba ibibazo muri society. siko bimeze mu buzima. nanga umuntu utagira gahunda, kandi mbabwiza ukuri,
bijagaraye mu buzima bwanjye. Umva ikizakubwira umuntu udari ku musozi we byanze bikunze aremerera sosiyete. Amen. Ku musozi wawe. Gatatu, umuntu uri ku musozi we, ikizakubwira umuntu uri gukorera ku musozi utari uwe. Gatatu, tugeze kuri gatatu. Byanze bikunze umuntu uri gukorera ku musozi utari uwe, ibyo arimo biramunanira. Hashira umwaka umwe, hashira imyaka 2, 3, kuwa gatanu bizakunanira. Nta nubwo bizategereza imyaka 5. Ikizakubwira umuntu uri ku musozi utari uwe, byanze bikunze biramunanira. Soma amagambo ibyakozwe n'intumwa 5:36. Ibyakozwe n'intumwa chapitre 5:36. Namakuru y'igihe cy'akarengane cy'intumwa ngo arabigeze kwiyogeza barahaguruka bitwa Bateyuda n'abayuda birabananira. Awi ikizakubwira umuntu uri ku musozi utari uwe, byanze bikunze byarimo biramunanira. Ibyakozwe n'intumwa chapitre 5:36. Kadusome yakozwe n'intumwa ibice 5:36. Muzi ko mu minsi yashize, murabizi ko mu minsi yashize Teyuda yahagurutse, avuga yuko ari umuntu ukomeye, nuko abantu nka 400 baramukurikira. 400 barakurikira. Bukeye aricwa. Bukeye abarapfuye. Abo 400 se barajya hehe? Abamwumviraga bose baratatana. Aba baratatanye, bahinduka ubusa. 400 personnes baranyanyagira. Kandi yaramaze kubizeza ko ari gihangaye. Subira ongera uwitwa Yuda nawe arahaguruka. Hanyuma yo mu minsi yo kwandikwa haduka umunyagalilaya. Haduka undi munyagalilaya witwaga Yuda. Agomesha abantu benshi baramukurikira. Nabo barongera barakurikira. Nawe aricwa. Nabo biba birarangiye. Abari bakurikiye baranyanyagira. Amen. Baratatana. Icara. Yesu nashimwe. Umva nkubwira umuntu uhagaze ku musazi utari uwe, amaherezo biramunanira. Akanyuma ndangirije ubundi ngasengera abantu ku kidendezi, ngira ngo uwo kumva yumvise. Hagarara mu byo wumva bikurimo, ureke kwigana. Yesu nashimwe. Ngo uvuge utugoma amata mukunda rishumbye nanjye narishumba. Baragushutse kandi barakubeshye pe. Amen. Amen. Akakane ndangirije ubona akavuga ngo umuntu uri mu ingaruka z'umuntu uhagaze ku musozi utari we, akenshi ntikabababaza, ariko wenda reka nkavuge gutyo. Akenshi umuntu uhagaze ku musozi utari we yitwa ntibindeba, bisobanura ngo byapfa byakira iri samfu. Byapfa byakira byagira gute ntacyo bimubwiye. Korari beho cyangwa iroreri hasi Kigali we nishaki zasenyuke. Umuntu uhagaze ku musozi utari we nuko bimera hasi Kigali we. Ubwo iyo tuhagaze hano turi kuvuga iby'urusengero n'iki byose n'iby'amasare no gukodesha hasi nibashaka bazarufunge. Ubwo ntabwo uri hano, uri ahandi. Jya ku musozi wa Kibagabaga, cyangwa se wenda ujye kwa Minyone, cyangwa se ujye wenda ujye kwa Apotre Gitwaza muri Zayoni, cyangwa se ujye muri Restoration Church. Ubwo ku kidendezi isaha, kuko niba arahawe uzaharwanira ishyaka, niba arahawe hano uzahashyigikira, niba arahawe ntabwo bazahatukuhu uwumva, uzahadefanda. Amen. Ubundi baravuze ngo iyo umuntu agukunda akagira ahantu bari kukunegura,
byanze bikunze arabihorera, ariko ntahava atavuze ijambo rikuvuga neza. Amen. ubwo umusozi wawe niba ari ku kidendezi uzahadefanda. maze igihe mbona abantu banyoherereza ariya mafaranga yo kumena ya dare, Mana nyiribihewe, urubyiruko bitatu abana b'urubyiruko nkabona amazina bamwe ntanayazi. Icyakoreka mbabwire, Imana ibaha umugisha. Iryo ni ishyaka. Iyo umuntu rero ari ku musozi utari uwe yitwa ntibindeba. Ijo mpamvu Nehemiya nawe niko byagenze. Igitabo cya Nehemiya ibice 2, Nehemiya ibice 2 umurongo wa 17 uzahasoma. Nehemiya baricaye ni nka bari bicaye wenda baganira, bavuga ati kuko mbona tugiye kubigitutsi, mwaretse tugasana inkike zasenyutse ko tugiye kubigitutsi. Ubwo yari kumwe n'abitwa ba Tobiya na Basanibarati na Geshemu. Aricara baraganira, wenda bari mu kagurupe kakagoroba n'urugero, cyangwa se bagiye gusura ahantu runaka bari muri salo. Arababwira ati ko mbona tugiye kubigitutsi, mwaretse kuko tukubaka. Abitwa Tobiya na byageze n'igihe Nehemiya bavuga bati ziriya mbwa buriya yakora ibikizubaka person. Abo ni ba Tobiya na Geshemu na Basanibarati. Kenshi umuntu uri ku musozi utari uwe acogoza abandi. Kenshi umuntu uri ku musozi utari uwe agumura abandi. Ariko reka nkubwire, niba udashobora kugira icyo ukora ceceka. Ikizakubwira umuntu uri ku musozi utari uwe aca abandi intege. Ikizakubwira umuntu uri ku musozi utari uwe agumura abandi, abari gukora akabagumura. Mwanya magambo akintege. Ikizakubwira umuntu utanarya gusenga ngo yeme imvugo yayo, Imana yakubwira iti umva uko Uwiteka avuganye nawe. Ibyo sibwo ukumva bishobora gusoma. Ko ndangije ku musozi wawe urukumva ndashoje, hari cya magambo akubwiye. Umusozi wawe nicyo wumva kigurumana muri wowe, bari cyo kora kuko nicyo uzagororerwa. Kandi uve mu kwigana abandi, wari byawe bwite wiyumvamo. Kabiri, umusozi wawe ni Imana yaguhamagariye bwite gitandukanye n'icyabandi. Kandi niyo utagishoboye, Imana igufata akaboko kuzageza ku musozo wacyo. Ngo umusozi wawe uhereye umunsi utangire utekereza ikiri muri wowe. Uhereye umunsi uve hano utekereza ikiri muri wowe bwite wumva. Imana ikurimo ni garagare ni Imana ikurimo ni ikore ku musozi wawe. Abaririmbyi muri ADEPR bampaye ikigisho gikomeye. Agahinja mu byaro, nge ntekereza mu byaro, avuye gusenya, avuye guhinga, avuye kwasa inkwi, avuye gukura ibijumba, saa 8 muri korari. Nibyo avuye gukura ibijumba, arakarabye, atekeye abana, nta bakozi bagira, akubise undi mu mugongo, saa 9 korari. Kandi ntiyakererwa n'umunota n'umwe. Ariko umuntu utari ku musozi we gusenga no gukurura, kuba mu materaniro no gukurura amezi 3, ariko kana kwabuze mu materaniro. Ubwo sibye niyicarire yahagurutse mu bigare bidasobanutse. Ubwo ni mureka tuze. Erega hari nabo turenganya, hari abo turenganya mukuri batari ku misozi yabo. Hari igihe mbwira umuntu 2 3 4 5 inshuro karekera nkavuga nti uko bimeze kose si umusozi we. Amen. Korera ku musozi wawe nibwo uzabona inyungu kandi nibwo uzagororerwa.
reka nze nkubwire ibintu by'Imana turimo. Nta kintu cy'agahato na kimwe kizanyura mu muriro, ubwo uko bimeze kose n'ikinyura mu muriro kizashya. Icyo ukora cy'agahato cyose tangurura n'uzabona. Mwabyumvise bwoko bw'Imana? Ikintu cyose ukora ku gahato ingorane ntazo uzabona. Amen. Hari ingaruka rero zo kuba ku musozi utari uwawe, ni nyinshi. Izo mvuze ni nkeya. Nafata seminari, ukiva hano genda utekereze umusozi wawe, hanyuma uwo musozi wawe aba ari gukoreraho, kuko nibwo uzahabwa ingororano zuzuye. Navuze ngo ukiva hano uyu munsi reka guhangana aba ku musozi wawe. Ukiva hano, amen, reka kwiteranya n'abantu uhagarara ku musozi wawe. Ukiva hano sobanukirwa neza, niba uri umuririmbyi ntabwo uri protokoli, kandi niba uri protokoli nturi umuririmbyi. Sobanukirwa neza ngo niba uri umuvuga ubutumwa nturi umushumba. Sobanukirwa neza ngo icyo uri cyo uhamanye n'Umwuka Wera, kandi kuri muri wowe bwite nicyo uzagororerwa. Amen. Reka kwiteranya n'abantu, reka guhangana n'abantu, reka amatiku, hagarara ku musozi wawe bwite. Amen. Aho Uwiteka azahagusanga kandi azahaguhera umugisha. Ikindi, nta mwana w'umuntu waburiza mu mugisha wawe, ntawe. Amen. Nta mwana w'umuntu wakuvuga wakubuza kuvuga Imana yashatse kuvuga, siko bimeze. Nta mwana w'umuntu wakubuza umugisha Imana yashatse kuguha umugisha. Ibyo mvuze byumvikane, Mwuka Wera bisobanure. Amen.